Ubugoro, kugusorera inkono y'itabi, kugura ibikamba bya kiriya kizengere cy'igisaza ngo ni data, ntabwo byakunda kuko ibyo mbikoze ejo wambwira ngo ninjye gupfumagura. Reka nkubwire rero, uraramuka utanguriye ibyo nshaka, wa mukobwa we ntabwo unyinjirira mu rugo. Hagati yanjye nawe ndareba uwuhatse undi noneho. Ndareba uwuhatse undi. Nimba ari wowe umpatse ndabimenya. Nimba ari jye uguhatse ndabimenya. Nutangurira ibyo nshaka ntabwo unyinjirira mu nzu. Akoma neza ugiye kwigira ishege muri uru rugo. Iyo nzu usa ni so wayubatse, ni so wanyu, ni nyagusenge. Iyi nzu ubundi uyicayemo ute? Ni so wayubatse iyi nzu. Ariko mana yanjye izi nda wagira ngo barazinterereje nazo. Izi ndi y'izuba rivuye zirashaganyuka. Ariko mana ubu nta muti w'indi ubaho koko. Nyiragahitira agahitirwa n'iminsi we. Karame mama. Ngwino ngutume agatabi. Banguka ngutume ubugoro. Banguka ngutume ubugoro. Uzanye na cya kijigo cya sose. Ese ma uri kubona nambaye gute? Ariko se Nyiragahita ibyo ni ibiki uba wambaye koko? Ariko wa mukobwa kandi warananiye. Biba nk'ibintu uba wambaye nk'umuntu w'umwari n'ukuri. Kandi wa mwana we urananiye. Masubira marumbwiye ngo iki? Ndakubwiye ngo ngwino ujye kunzanira ubugoro. Kandi wibuke yuko uri buzanire na so ikibabi cy'itabi. Igikamba. Yego. Ikindi bagiye kumbwira ni inkono y'itabi ye iri mu nzu. Ngiye kuzana n'inkono y'itabi. Urayizana ariko. Njyewe Nyiragahitira mfate amafaranga njye kugurira ubugoro. Ahubwo akiri ujye kunzanira ubugoro uzane n'ikibabi cyawe. Ureka mbanze mbikubaze. Nyiragahitira afate urugendo ajye kukugurira ubugoro, agura igikamba cya se, ariko nibuke no gusohora inkono y'itabi we. Ahubwo ma ubundi kubera iki nta nubwo we wireba nyine ngo undebe neza, ubu uri kubona usohotse ngo ujye kukugurira ubugoro. None se utangurira ubugoro ni amabyi ngutumye njyewe? Ngutumye ubugoro ahubwo akira amafaranga ujye kunzanira ubugoro. Uzane n'ikibabi cya se. Umva nkubwire. Njyewe ntabwo wenda reka ntekereze ko papa impamvu mukora biriya ukamugira zezenge ukamugira inzanga agahinduka rubebe ku musozi. Yahindutse inzangere nisabe izaze kumuhana. Kubera inzaratsi wamuhaye wowe zaragiye zimuhinduraga wini nari umuntu w'umugabo wagira ngo si we wagushatse ni we wamushatse. Nese ko ushimye umukorera ibyo ngibyo kubw'inzaratsi wamuhaye, njyewe urangira agatobero unoza hirya no hino unyegeraho uburimiro kubera ko inzaratsi wamuhaye nta nzaratsi wigeze umareba rwose. Ibyo bishyira hasi kuko nta nzaratsi wampaye. Kuko nazimuhaye se ntidusazanye, turasazanye. Ariko nugira amahirwe ukabona nawe uziha uzaba uri umukobwa. Nuko nyine wamutamitse inzaratsi, niyo mpamvu ari igihwerahwere. Niyo ngize ngo ndamushimira mu mugongo arantokesha ukagira ngo ndi umudayimoni. Umva none se reka nkubwire mwana wa ko nari ngiye kuzagushakira umugabo ukaba utangiye kumbwira gutyo, ubwo uzamukura. Akira genda uzanire agatabi, uzanire na papa wawe ikibabi cy'itabi. Ariko ikibazo niyo mitongera ubu ntongera. Nigeri bituma ntashaka ngo mve hano njye kwishakira umugabo. Ariko mwana we reka nkubwe nta mutongera ubirimo. Genda ukinzanire itabi n'injye uryirira, itabi ni irya papa wawe. Nta mutongera urimo, si wowe uri burimwe. Subirana amafaranga yawe. Ubusa amafaranga atavuyemo nahonga umugabo ubwo bwo yabara ni amafaranga y'abake. Uwakumva uvuga amafaranga ngo y'ubugoro, itabi, ikibikamba, byagira ngo ni n'amafaranga afatika. Yasubirana. Ngiye kureba umugabo wanjye kandi ikindi sandi buzire data naza umurabure. Uri kumva? Rero ibintu byo kunzirikira nkaho wambaye inzaratsi barakubeshye. Amazi yatembye yageze kure burya ntabwo ari buno. Urumva? Ariko se reka mbanze nkubwire wa mukobwa, iyo ubasha ukambwira ayo magambo ndi nyoko, uzi ko ndi mukaso. Ahubwo wowe iyo witora ukantu mu bugoro wagatumye nyokuruza, nyine wamaze kwakira ko nabaye igishuba ziko hano, sibyo? Unkoresha ibintu byose wishakiye, ubu n'ubutaha. Ubu butazambwira ngo ninjye kukuraguriza. None se ubwo naba narakubyaye wowe ngo uzamarire iki? Nimba ntazagutuma wa gukora akazi kanjye neza urukundo rwanjye naruhariye file na nyiragahitira ababibona bagira ndi n'ubusazi kubera ukuntu utwara mu buzima abafana banjye sinzigera mbatenguha icyo musabwa ni ugukora subscribe kuri Batizo Mega Star. Mpenzi uliye nijali roho yangu imekupenda sana. I like you, I miss you, I love you. Mukunzi wanje umeze nk'umuntu urimo kugenda.